because they are just going to fry our liver. Changa liver today, which is our dish. We must do karango muizima to karange neza. Uzuchi, guryoshe kandi urabishyira ibitogosheje. Twavuze ryaza mufise karamarizing. Umukaramarizing atumutura karanga ya nyama kugira ngo yafatirange. Mu kufatirange byara amazi. Aya mazi twayise ki gravy. Aya mazi ahiye muze kumza nyama sibyo kugeza kitoza gushyira mu zamboga zacu wakoze twavuze zo mutuku, zo muhondo, igitunguru. Mwaramutse mwiriwe bitewe naho umuntu aherereye, ndizera ko mumeze neza. Murabibona ko njye na Chef Henry tumeze neza, twiteguye kubigisha nk'ibisanzwe guteka, tugateka neza, tugatekera abagabo bacu, abashuti zacu, ibirori bitandukanye, sibyo? Okay, tugiye gutangira rero nk'ibisanzwe. Tugiye gutangira, twagiye na Chef Henry. Noneho uyu munsi udufitiye iki? Yego, let me first greet everybody who's following us on Cynthia TV show. We are coming back with another episode on Cynthia. Today we are going to make fried liver. We shall be serving it with boiled potatoes. This one is on the phone on Cynthia TV. As you see, our ingredients already in hand. Here we have our fresh liver. This is cow's liver, it's not mine. Here we have our olive oil, we have our Royco, we have our red pepper, we have our avocado, it will come in as a salad. We have everything in hand. So Cynthia, today we are going to start our fried liver with mean frying. It is a method of cooking in a little oil or a lot of oil. But for us, we are going to use a little oil because we are just going to fry our liver. Changa liver today, which is our dish. We must do karango muizima. Tukarange neza uvuze uki guryoshe kandi urabishyira ibitogosheje. Ubuse twariye amafiriti cyagiye twariye imigati, ariko uyu munsi wakurikira gitogosheje. Uyu munsi watekeye umugabo w'umuceri ejo ukamuhindura, kubera umuheza ubugari uguma kuhindura diet kugira ngo atarambirwa, ahora ahindura ki amafunguro. So tujye gutangira. Ikindi chef, abantu benshi baba bazi ko biba bihenze. Uyu munsi ushaka kugura nyine umwijima akaburya wonyine, ntabwo bihenze. Niyo mpamvu kuri Cynthia TV tuzakubereka nta kintu kitari hano ku isoko hanze, nta kintu gihenze, n'ibintu byoroshye. Tukuremo imyumvire gusa. So ibanga ryo mwizima, abantu benshi rero bateka mwizima ugasanga ukomeye. Ibanga ni iringiri Cynthia. Uyu mwizima urawubona, gufite aha akantu hano kabeze nk'agaki nk'agashashi, tubanza kakuraho, sibyo? Abantu rero benshi bo azahara akate ko mwizima awutega ufite ki kakasashi. Ubuntu kongiye gukora ki kura akangaka akora bona kugira ngo muteka uzi ki aka urakabona. Niyo mpamvu wateka wa mwizima wumura uriyo uba wumva ukomeye. Ere nibanga tumutura bereka kuri Cynthia TV. Nubwo uri umwizima banzo vaniho ki aka kantu karakomeye katuma ki wumura rya babukomeye mu kanwa. So ndibanga tuba tugiye gukora. Mwibuke tuba turakora twagise mise en place, imyiteguro mbere yo gukora ki yo guteka. Turimo turakora mise en place kugira ngo tukate umwizima wacu, tukate imboga, tukate buri kintu cyose, tutangire kwa ki tuteke umwizima uryohere abatureba n'abagiye kuryaho uyu munsi. Cynthia reba ka kantu tuvanyeho itishashi, urabona ko gakomeye. Nusumbwira wakare bo nibanga nakubwiye abantu benshi niyo mpamvu batabizi akantu ko katuma ki wa mwizima wajya kumva ukomeye utakuryoheye. Ako kuri Cynthia TV turimo turigisha abatukurikiye kugira ngo no gumuka guri mwizima gumuvaneho ki ka kashashi mbere y'ufuteka. Reka bakure subscribe barebe techniques ziri kuri Cynthia TV. Turi kumwe na Chef Henry, twarababwiye ngo ufite ubukwe, ufite birthday, ufite ibiro runaka,
contactinga Sentia TV tuzaza kutekere abantu bose bavuga ngo abantu wabakuye nitwe butsanga hano kuri Sentia TV ibyo turabifite turabikora ubwo twabutegura protocol twayikora ari uwo butsanga kuri Sentia TV ubu Sentia rero urabona wa muzima twamaze kuvanaho ki kaka sasuka komeye ubu tusigaze ki inyama yacu tujye kutangira tuyikate tuyiteke ruzambo gasashi twateguye tubishiremo bitange kuri rero ki abara mara tukuca kuri Senti ya TV ari kwibanga barboye no kubana kubana hoki uramwe no buriho resho kubikata ako cyaje wakata ako sanga urimo ararwana ne cyuma utazibanga hire nehe no kuvanaho kakanga twabuze mu strateka fried liver tuna kuyirya nebirayi bitogosheje iyi utizanaza episode on Senti ya TV sibyo aho uzasanga ibyiza byose ushaka ukamenya imirire tubaze muri comment tubuse kunariye ibintu ukasanga bimeze gute nabiri hano ikibazo cyari hehe kuri Sentia TV turi tayari kufasha kukwigisha mu magambo mu bikorwa support yose yutushaka tuzayikoza kuri Sentia TV yego ubu tumutarategura ki wa mwijima wacu urabona biranyura kugukata bakaka boro twakakuye kujya ngo utangire tufrying iki wa mwijima okay now Sentia our liver is now prepared I've already cut it. We have removed the other skin. Now we are ready to start frying it. See you? So you are going to season the pan. We just turn your salt. I'm a footer, salam a footer. To frying, no need to take. You must see. Now when you start to take, you can charge your quart. You say I am cooking. No, you must just when you take, you see, fry the liver. The chera hunga. Hey, we can go. What more to take? We come balancing. I am a footer. It just two more that watch. Kunde, we do more footer mesh. Ni mpamvu tushaka kugira ngo Sentia TV tubake ubuzima bw'abantu tureke kubona reka uri umuganga wowe urimo urateka umugabo nawe yajya kwa muganga ngo yarwaye bice yarwaye bice ubu tujye gutangira guteka ubu tujye gusiramu wa mwizima wacu twakase neza iyo ka tuyita mu Kifaransa bayita MNC yego usiramu tagire frying yego aha komeza noneho Mwereke, letra kuyifano. Tupata kalanji, tukomeza, bukaranga, ilo muko wawo. Tujye kuteka fried liver. Utuwa za kuria na boiled potato zacu, wala zileva. Yemila yuwa chumumi wa togo za. Sivyo, unutajyo mwizima, guri sawa. Tunguru, pavre muhondo, pavre mutuku, simple pavre chasi, sivyo, kujya ngo tujye kwara, uje ufite iki utubara tano kali. Ese nakuye wa muntu wa mararya, imbere y'ibyo ukora bizana ku isahani. Sivyo, byo nyine bimuryohera mbere yo kora iki yo kubirya. Ibyo byo tugwana nako. Ufite kana kuno kumara gatogoso shuka ku isahani ngo zambe mu gari. Oya, ndio tumutura kora wa muntu mu cyo cyo munsi, ese ndambo gazacho. Ibuka tuzo tumutura kora iki mise plus. Mise plus no kwetegura ukategura ibintu bivisi nebitese mbere yo kutangira kora iki uteka. Nasarisa na gutshiramo. Nasarisa na zaki, nasaramu ki, ezimbo ga kusa. Umukaramarizinga tumutura karanga ya nyama kugira ngo yafate irangi mu kufata irangi byaramaze aya mazi twayise iki gravy n'ubwo umutese aya mazi ukayamena abantu benshi bari besaka togosi inyama umufaka w'umena nyuma akaza kuzikaranga ibyo byo murange bikasi na guhora murange inyama tumutura karanga
aya maza hiye muzi muzanyama sibyo kugeza kitaza gusira muzamboga zacu wakoze kwavuro zo mutuku ezo muhondo egitunguru kwavuze cyasi akanyanya tungurusumu urumva ezo mboga zose na karoti kujya ngo mudabarye arigiti enunga mubiri mu nyama tuvana protein mu mboga tuvana vitamins tubi barabyumva urumura ry'idishi eyuzuye mu biraya ari mustache bita carbohydrates n'ukuvuga inyama zazo muzuroba ku mubiri ikirayi kirakora ki kiratuma wagira imbaraga imboga zikatuma zarwanya icyaki abakaba basirikare bo mu mubiri niyo mpamvu tuzatuma turateka turateganya kugira ngo tubalansinge ibyo bintu byose kandi ubuzima ugomba guteka rero uza kufata amaraso menshi uteke ubushye neza kugira ngo wawe urusara uri havuga ati ntabwo nzongera kuca kuri resitora ya Cynthia ntabwo nzongera kuca ku kananka ntabwo nzagira ngo nzukurye hanze ubu Cynthia rero urabona aho tugeze wa mwizima tutajya kukaranga wajya kubyaraki amazi aya mazi nako mu guteka tuyita gravy urumva arajyamo aragenda akora ki akama rero natangira gushyiramo niho turaza kuzana ki za mboga twakase rero nukihute kufata niyo mpamvu urabona benge bateka umwizima ugasanga wabaye nk'ibitoki uba utari umuka akazana ibinyanya akashyiramo sibyo ugasanga byose byabaye iki ibintu bijyaho ngo bitasobanuke ariko wacu urabona uri umuse neza kugira ngo n'inyama zikomeye ariko ni umwizima ubu ni wawutetsemo uroroshe noneho nyuma tujya kuzana ki za mboga zacu tuzishyiremo ibintu bya bitunguru sibyo kugira ngo tukarange igitunguru kijyemo tukaranga kama kwavuro tubishyiremo hano byose tukurayinge kugira ngo urabone amabara yo yonyine arakuryohera sibyo ukurisa amaso harimo umuhondo harimo icyatsi harimo umutuku sibyo byose byonyine urabicanganye biraryoha amaso yawe komeza uvange rero komeza uvange senti rero aho tugeze barabona umwizima wacu warasa neza urimo imboga zivangavanze urumutse nawo butose nawo umuze cyane urajyoje wa testinga mbere yo kugira tukagera ubu ukora testinga nta nakwigije ngo ugomba gufata ki ibigikora bibi ariko kuba iyi ni inyama barafata kiyiko inyama ifate mu ntoki no yise kukino kose kiyiko kukondoje zawe kubacu unajyara mu bakitini aha ose ko nje testinge den twaru ebirayi byacu ntabyo urabona byahi uyu munsi wakoze pomme natire cyangwa ebirayi bitogosheje urahumva kahiye kaka twakomeye kavuye ubona ukariho n'umwana muto wawe aha ho tujye kuza kora ki kwarura sibyo kupresentinga ku isahani ebirayi byacu bibi byahiye birasa neza bitonoye neza nago njya bindi byo ramaraga hata gura ukasanga bifite amaso bifite byobo oya ha mu tujye kwe cyita ki food presentation sibyo sendi rero iba berindi ibirayi nago tubyarira ngo bigende biryamye ku ishani ugomba kujya ubahagaze ngo ukora bona ukuntu umuntu abigenza sibyo bikoze na mugabo waguca inyuma ngaho sibyo urabona ibyo kabisa hano arovuka yego sibyo uvuka neza mu mubiri wacu ngo tujye gushyiraho za nyama twa frying zo mwizima tukore kibita food presentation noneho zambwira ngo umugabo wa wamuteke cyangwa wanteke njyewe ngo nzagire ngo ngiye kusurasura byagenze gute ebyiza nk'ibyo byose biri mu rugo rwanjye sibyo kandi ku mafaranga make ku make cyane reka umugabo umutegure nk'ari ki muri hoteli umutseri uyu munsi nakoreka special keza ku mwizima icyo gitogosheje sibyo nakovuka obuse wagenda ukampamagara papa blessing ngo musa ka testinga ibiryo byacu no tusaka testinga tubwire uburyo hezo wagize patinya kamera ariko utaha tuzamubira tuzamutumira nti rero ya pra yacu watese esa neza ebyoshe
tugeza kugiye cyo kujya ngo tuyitestinge kujya ngo na wa muntu ari mu rugo arimo arakurikira Sentia TV so arebe byiza tuyisha kuri Sentia reka ntabwo tuba twakoze ubusa twamaze umwanya wacu wose ugusa ko testinge tugwire kujya ngo na ba bandi batukurikira ino babiteka bazahandika muri comment bazasayaringe bazakomentinge bazakore subscribe ibyiza natwe bitwongere imbaraga kuboreka ibyiza kibi kuri Sentia TV show ye ko testinge tugwi testinge urabizi ko nyina peti yo nyihorana ayo kumwe njema urabyoshye eso urumva byoroshye urumva byoroshye cyangwa ukomeye oya uroroshye umeze neza cyo n'umwana nyine niyo warumwana n'umwana muto yabirya n'umukecuru atafite amenyo yabirya ebe rero ibintu byo byiza bagomba kurya kuri Sentia TV bakareba ibyiza to twakoze with Sentia TV so and Chef Henry tubabwire bakomeze bakore subscribe deka wari mora teko ku mafutechi urabona hana rakofuka hana rica ishitokose kiroroshe hana ari umwizima umuntu ararya akumva ki yishimye n'umubiri we ukakora neza akatekereza neza se mugomba tukurikira kuri Sentia TV mukore subscribe mukomentinge musayaringe kandi mwongeye kutukurikira twabaguye ngo nubwo ufite birori ntuzagire iki utsinge gukoresha abandi kuri Sentia TV contactinga Sentia tuzakora ibyo ushaka byose ndakomeje ngo mende Chef Henry tuzongera tubona n'ubutaha.